Nigeze mwegera. Umva, oya, ariko Nyuma yo kutwiba amanota ugashaka no Oya, reka, oya, umva mubwire. Ugafata sister ku ngufu. Tubigabanye, tubigabanye. Arandenze, ankozeho. Oya, tunabyoroshye. Kinkozeho. Oya, ariko reka. Nese amanota yakwiriye. None se amanota Tumaze igihembwe cyose twiga ahangaha. Ako mwamba, none se uri kugira ngo mukosore ibyo wakoze nibyo namuhereye? Oya, ntabwo byumvikana. Ni gute umuntu mwishyuye 92, maze igihembwe cyose niga ahangaha, ni gute nagira aya manota? None se amafaranga n'ubwenge bihurira he? Nimba iwanyu barakwishyuye amafaranga, waza hano ku ishuri bikakunanira kwiga, hanyuma wabona Umbwiye gute ko byananiye? Ubereho iki kunyigisha aya manota ya leta? None reka manze mbabaze. Nimba njye wakoze, naguhaye test, urakora, ubonye 9, ubonye 8, none se kugira ngo Bose dutaniye n'umuntu waje. None se njye reka manze mubaze. Nimba njye naguhaye test ikagutsinda, none se guhereza amanota utakorera? Oya, ntabwo byumvikana. Niba naraje igihembwe cyose nkagitanga ndi ku ishuri, umuntu waje ejo nigute ngishima? Nyine ubu urarangara, nta muntu ufata umwanya. Ndarangara ariko. Ukoresha ikimenyane. Nkoresha iki? Oya, manza umbwire hano kuri kino iki kibazo cyane ni iki wakozeho? Icya kabiri, hari icyo wowe wakozeho? Mbese ni imyandikire mibi? Oya, ni uko nyine ari ubuswa bwawe. Iki kidasomeka. Gute se? Iki kidasomeka. Ni ubuswa bwawe. Gute se? Ahubwo yaragusubije se? Leta icara ikamubwira, sibyo? Yego nyine ndabibona, ntabwo nyine ndabibona ko Ariko mwajye mugabanya ubuswa bwawe. Banza wumve nyine. Yego ndabibona, ntabwo nyine nabikoze neza, uba ntamusoye neza, ariko urampa amanota neza cyangwa nabi? Ariko zijyaye abanyeshuri murangiza muzajya muzana ubugoryi babohereza kwiga, mwange kwiga, mwenanye ushaka Oya. amanota. Yego naragusubije. Nimba Yego. usibira, usibira ibyo byo kuvanga. Ngiye nsibira. Urasibira. Ngiye nsibira. None se Narakoze. Ese ni byiza? Ibyo ntabwo Ati byakunda. umuntu asibira. Ntabwo byakunda. Gusibira, niba uza ntufate umwanya wawe ngo wige, fata umwanya wawe wige nk'uko bakoresheje ku ishuri. Ese Niba byanze urasibira. Ayo manota yabaye neza. None se wakoze iki mo hano? Umuntu aba Uri kubona hano wakoze niki? Ni iki se ubwo ntakoze? Oya, umbwije ukuri, hano hantu wakoze niki? Nyine yego teacher, reka turabyumva, ariko nyine ibyo ngibyo ntabwo twe ntabwo twasibira. Ayibaze ke sinasibira, ibaze nasibira. Urabizi ko ntacyo twabashije gukora. Ntabwo. Ariko urabizi ntabwo twasibira, sibyo? Nimba nta kintu nyine turabyemera neza ko nta kintu mwakoze. Fabrice, nta kintu tunegusa nawe. Reka nkwereke, sibyo? Wowe ugenda ufungiye ku rugi, nkwereke. Afunge? Ugenda ufungiye hariya ku rugi. Rwose niyo Niba wanze yafunga, gufunga nta kintu byahindura ku ku neza manota yawe. uragakora. Fabrice, nkubwiye ngo ikigende gufunga hano urugi. Shariko, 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 sha mwajye mwiga abapeti. Nkwereke, ngiye gukuramo, sibyo? Mvuze induru, mvuge yuko wamfashe ku ngufu. Oya. Niba wanze kuyatanga neza, urajya ku nabi, sibyo? Nese amanota no gukuramo imyenda bivuze? Oya, oya. Wereke, Sorry, reka. sorry, sorry, sorry. Ah, Wanze wait, wait. kuguha amanota. Kesi, kesi, Iki? twumvikane. Nta kintu. Nese Urifata ukanyambura imyenda, ukankorakora. Njyewe? Wowe. Njyewe? Ugashaka kumfata ku ngufu. Njyewe? Wowe. Njyewe nanakwegereye. Urifata ukankoraho. Akaboko koko noneho. Urifata ukankoraho, ugashaka kumfata ku ngufu. Njyewe Ugashaka nigeze kumfata ngukoraho? ku ngufu. Njyewe nigeze ngukoraho? Urifata ugashaka kunkora. Kuri rwego noneho. Urifata ugashaka kumfata ku ngufu, hejuru yo kunyima amanota ushatse no kumfata ku ngufu. Reka nkubwire, sibyo? Reka kuvuga cyane ibintu. Oya, nibyo, wamfashe ku ngufu, ushatse kumfata ku ngufu. Njyewe aho ninicaye hano nigeze ngukoraho? Icyo ntabwo. Reka nkubwire, niba wanze kuyaduha ku neza, urifata ukankoraho, urifata ukankoraho, ugashaka kumfata ku ngufu, arifasha ankoraho, ashaka kumfata ku ngufu. Nta kintu umukozeho. Njye nta muntu nakwegereye. Urifata ukankoraho. Njye ntabwo nigeze ngukoze, Ankozeho. ntabwo nigeze mwegera. Umva wowe, oya, ariko Nyuma yo kutwiba amanota ugashaka no Oya, reka, oya, umva mubwire. Ugafata sister ku ngufu. Tubigabanye, tubigabanye. Arandenze, ankozeho. Oya, tunabyoroshye. Kinkozeho. Oya, ariko reka mwanze mubwire. Oya, uretse. Oya, nyuma yo kutwima amanota. Uretse ubwako mu byoroshye. Uretse ho gatoya. Nyuma yo kutwima amanota ushaka Uretse. Atinyuka ugafata sister ku ngufu. Uretse. Arandenze. Uretse. Buretse. Aho ukoze, sister? Ankozeho hano hose. Ntabwo nigeze mukora. Ankozeho. Ntabwo njye nigeze mukora. Wavugisha ukuri, mwana. Niko bivuze. Buretse, oroshye, buretse. Yamukozeho. Ni ukuri kwimana, ntabwo nigeze mukora. Yamukozeho. Oya, buretse, tubyore. Buretse, ni ukuri kwimana, reka mubwize ukuri, arabeshya. Ntabwo. Ni ukuri kwimana do. Brother, yankozeho, yanere n'ubwoba. Urabizi, sister? Basi tubyoroshye. Akukira amanota gusa. Basi. Ntabwo Si amanota twemera amanota yawe yose. Si amanota mushaka. Ntabwo amanota yawe, ntabwo Basi, twemera. basi, ndakwinginze, si amanota. Uko kimeze, nimero za polisi zizi mu mutwe, uri kumva? Cyangwa se reka duhamagare master tubimubwire. Nta kibazo, si Akazi amanota kawe. mushaka. Ugafata sister. Ntabwo ari Oya, amanota ni nyine uko dushaka. Si amanota. Cyangwa Amanota, si amanota mushaka. Oya, basi. Ntabwo tukiyashaka. Amanota. Njyewe reka Zana nkubwire. ndabona. Oya, reka nkubwire, guhera iyi saha nta quiz iwe tuzongera gukora, nta exam tuzongera gukora. Uzajya utwandikira amanota kandi yuzuye, tutaje no kwiga. Njyewe byose ndabyemera, aho kugira ngo njye Amahitamo yawe. Kandi aho kugira ngo ikindi- njye mfungwa, reka byose nkubwire, njye ndabyemera. Ikindi kandi umenye ko twagukodeze byose turabifite, ibimenyetso Njyewe byose. Njyewe mumubare, basi muntanga, ariko njye amanota yanyu yose, Fabrice nawe Kesi, nzajya nyabahera. Kwikora ukamukoraho. Ni ukuri, basi nabyemera. Cyane n'ubwoba. Ni ukuri, basi ngiye muzanye ndabuzuriza. Umenye yuko twakurikodinze byose. Ndabikora byose. Utusha gatoya. Ntacyo bitwaye. Utusha gatoya kuri Nta polisi. examen, nta test. Ndabyemera, ariko ntihagire namwe mumbabare, ntihagire ikintu muvuga. Uteshwa ku nshingano zawe tutatuguta. Yewe, ni ukuri kw'Imana do. Tuzagira- Nushaka muzajya mubwira mugira abantu. Tuzagira gute? Cyane. Oya, uretse, ni ukuri pe, njyewe ndagerageza, mwese muzajya mubona murahita mwimwe. Cyane, nta test tuzongera gukora. Uteshwa gato. Nta kibazo, sibyo? Mana ishobora byose, si ingegera z'abana koko ubu. Mana ishobora, ubu se koko nk'iyi videwo bayitanze unamukozeho kandi sinigeze mukora? Mana ishobora byose. Turacyemeza cyangwa wallahi reka. Tujya koga. Turacyemeza. Isi cyagize ubwoba. Akagira ubwoba no kubivuga. Kakajyamo ni fake, wallahi po cyane reba. Sister wanjye. Ubwo reka nkubwire, ntabwo bipantaro uzajya ubyuka igihe ushakiye, nzakubwira igihe nta no gusongera kuri étude y'isomo ryiwe. Ubundi twebwe Ni ubwira umugogo w'icya leta turimo turakigera gutya. Tuzongera gukora examen tugiye. Wawu, cyazunze. Abindi burabyo. Reka ubyuke kunaniza ubwonko, reka twajugunye, ariko reka mbwire kuri ukuntu watinze neza. Tukabwire kanjye. Fo, reka mbwire kuri ukuntu watinze neza tugiye kwiga. Ese ntabwo ni mubi twakina. Madi biriya bintu bisa nka movie, wallahi cyane. Ikizima se. Igikombe cy'amata, ariko tugamye kucyaza.